Mukama, Mukama, ko ntacyo bikubwiye mwa? Iki se none nakoze? Shagira vuba tugende mwana. Uretse ndi kwitegura. Anda nsukira amazi. Ntayahari. Amazi ahari? Mbese ndagenda nsa uku nguku koko? Sinabikubwiye. Mukama, nawe rero ufite ikibazo, nawe ufite ikibazo ni izina ry'Imana. Mbese ubu ndagenda nsa uku nguku? Biranje urebe aho uko abaturanyi bavuye. Mvuye kubatira ibase, ndaje no kubatira amazi koko. Amazi ahari. Uyu wabaye cantari ari he none? Si ibyo bishyimbo byose ushaka kumbwira ko ari ibyo ugiye kubajanira? Umanigeranije none utekereza ko ndajyana ikibo kizana ibikintu? Ubu wabigabanyije se, ukabigabamo kabiri, kiriya gikecuru ko n'ubundi gikezaga ko mbizi. Mwiriwe. Eh, niko shobuce nge. Ahubwo wahora nagize ngo nagutindiye. Mpereza. Eh, we muryaga ibiki mbese mwana? Ariko Mana yanjye koko, niyo kugira witunganyirije wagize vuba. Ndaje, reka manze nshyiremo aka gatambaro. Undebe n'ikoti ryanjye nk'ubu gatambaro se kawuri yibukanje unde. Urambara ririya koti imbeba yariye. Oya, reba ryandi rizima ryandi mperutse kuzana. Eh, reba ryo ureba. Reka nzengere vuba. Niteguro na wa mugore we, nawe uragura ncumuza karabise ndi gusenga. Kugira ngo ngende nsa nabi. Gira vuba, gira vuba, ngwino widoye nta Va mu nzira. Ntazi ibyo ubaguremo ibyo ngibyo. Waba aho waguze ikote rero? Simiyo. Komera cyane sha. Naje mwa, naje. Urasikeyo kabisa. Komera soza. Ntacyo nshaka kwereka gutya. Mwanura. Tureke guca, ntacyo yitwaye. Fata ariko. Tereka. Rero mufashe sha. Ibuni biraremera mana yanjye. Mbese Simiyoni, mbese Simiyoni. Ambara neza. Mba ntacyo, reka kagenda gutya. Urabona ibyo bintu atari nk'iby'abasaza wowe? Nashusha reka. Simiyo, ko wari uhombye mwa? Kamanze. Iyi jerekani yapfumukiye mu nzira. Biruzuye wa mugabo. Ntabwo rwamenetse, ariko humura yari itangiye gupfungukamo gakeya ndi kumanuka ku igare. Ntacyo. Ngeze muri ka gasozi ko kanyereza. Ubundi ngutumaga nkwizeye. Eh. Andi. Si umusururu nzanye. Ya, ntacyo. Simiyo, ugu umusururu uraryoshye. Ahubwo si kuko kuvunnye wanantwaje nawe. Ngaho 2000. Zere ko ukwiye kwa Karori. Iyi ni kwa Karore, ni ukuri. Umva ko bavuze ngo nta jambo muzagira, ugu umusururu niba gusomaho do. Ya, ntacyo, ntwaza ahubwo ntwaza. None kumaho 2000 byonyine? Garagaheze. 4000 mpereza ntabwo ngaho. Ntacyo ubwo niko ntantwa ngezeyo rero. Oya Simiyo, ibyo Shangezeho mwana. Gutwaza byo ntabwo byari birimo. Ntacyo, turavugana mwe, turavugana. Koko ukatugeza. Turavugana turi gutari kwanywa. Si ubundi ni kwande mugiye? Ko ntabwo utindiye nyabo. Oya, ntacyo. Eh, murakoze. Ariko umenye umpaye agasada ntimbimenye mwa. Oya da. Eh, none kuri kuvuga ngo turakoze se? Oya, ahubwo gira vuba ndihuta, jya njye kurangurira cyaki uhera werekanye. Enge bwanyu sinzi ahantu bubaga. Kitahita. Wageraga mubaga mwarabushize mu gikoni. Ngo ndakoze. Izo mpuhwe se warungiriye ma? Ndaranye ubutumwa, ntugakabye. Izo mpuhwe warungiriye mwana mama. Eh, ko hameze nk'ahabaye ikirori, nta n'umusururu. Hereza 400. Ubizi kuva epfiriya kuko ntuzi amafaranga ko ari 500 yonyine. 500 usigiye yisubizeho nje kuyizana. Reka mubwire wa mugabo we tudapfa ubusa, twanabivuganye. Ariko ubundi ntingagwa uri kubona azakumarira iki? Zana Bizatuma nyine udakomeza guhirimbira. nta Wangegera. kibazo, Fata, Gambi, bigendere. fata ko kimeze niko mukama. Umva, nyine nibyo nari ndi kukubwira, va muri izo mibare, va muri izo mibare nyine. Umva, utega amatwi nk'ubu. Uri kugira ngo ukorere iki? Uri kugira ngo ukore iki? Ukorere iki? Wagabanyije biriya bishimbo byose nabijana. None se ko ari uburenganzira bwanjye kujyana ipfukire? Njyewe ngijanira icyesa. Hari amafaranga wampaye ku buryo njyewe uri kumbwira ngo ugabanye ibishyimbo? Ntabwo ari amafaranga yanjye najya kubigura ngo nta soni mbigabanye. Ntabwo wabikoze, wabifashe muri guriya mutima. Inde umutima wawe ntabwo wawushyizeho ingufuri. Urahabona ujya ugabanya amatsiko gagabe. Ubu sindamaze gutera amakimbirane nkajyayo ugasanga unjyanye muri ubwo buryo. Ahubwo umva, ndaje nibagiwe ka Gira vuba ibyo nuko ubundi sindebera rero ibyo bitsi byoroshye igikoto Se mwabaye kibonera. None mugiye ko se ubu nyine mbwira amafaranga urampaye. 500 nacikore tugende, ntacyo, 500 si waganga. Urongera ijana na 600. Ntacyo, tugenda. Ariko suza, suza. Karame. Garuka hano. Ni iki? Niko nta soni we, ibi bitsi bisa bitya kuko nibyo kugira ngo kwa nyokobukwe. Hako se uragira ngo nisige iki? Oya. Ko nta mavuta Ujyana umuco, ujyana umuco, reba n'izina ry'Imana. Genda ukarabe. Oya. Karaba. Mbabarira rwose, ndashyiraho uducatwe. Suza, nta wangenda inyuma papi, tugende. Uransangayo keza wakarabye. Tugende. Simiyo wabaye ute? Cyaho tugende Simi, wambabara ukambwira ahantu Urabona asa tugiye. nabi koko. Byibuze nkahamenya. Tugende azamuka, ariko tugende. 500 bwanjye ntabwo ubusi, tugende. Dusangeyo kare ibyo bitsi byawe. Nta soni, ujyana umuco. Karaba ari kuri kundeba iki? Uragenda ugaritse ibitugu imbere ya nyoko. Singaritse ibitugu. Oye, tugende. None se igira ibaya ridoze? Mukabyara manza ashaka kujya muri Mari, inkwi nazizanye. Zishiraho. Iyi hirya ahubwo sinzi niba turabona izo dufatishije. Bo, none se hano hantu ko hameze uca? Ameze gute? Hano hameze uku, none se abantu ntibaza baricara? Kandi izina ry'Imana mujya mundebera. Oya, nari ndi gusoma. Si wajya uragira ubwenge. Ndi kwiga. None abantu bayicara mw'ibi bitaka bimeze uku. Uri gusa ibise n'ibicyo uri gusoma. Urabizi hano abantu bagiye kuza baturutse iyo hirya n'iyo hirya. Ariko njye hari ikintu kinyobera. Ndi kwiga. Ufite amaboko angahe? Abiri. Abasaza bawe baraza basanga nibo baraza bagakora hano. Hano se si nibo baraza bagakora hano. Abashitsi hano se. Niba ari abashitsi se nibo uraza gutwaza ibi bitaka. Kobwara. Genda ubisomere iyo ntazi. Genda ubisomere iyo ntazi. Ngiye kukubona mu maso yanjye uri kwigira gutya. Ndagusomera. Imana ibibona nubwo nzabyemera. Nzajya nkora imirimo y'abahungu nkore n'iy'abakobwa rushinamyanga. Mva imbere nyine mbikore ariko utumve mu maso. Hera aho ngaho uragira hano nahavuye. Mbanze ngusomere. Ndahera ahangaha mva imbere mbikore utandi hejuru. Cyane wajya ureka kwiyenza. Ntacyo itereke. Baburetse. Itereke. Handitswe ngo tubigire. Handitswe ngo mva hejuru. Intego kora umusomere ariko. Umwana yabaye ikina cyangwa ngusomere isha n'umuharisha. Uzi kwiruka isha. Wabyisomera. Kagusomera uri gukora kugira ngo ugire courage. Wamvuye imbere nkikuburira. Kandi uriyenza ari ukuri kw'Imana. Nk'ubu utarutse ugakubura hano wabiki. Hanyuma nkagera hariya nkongera kuza kugaruka hano. Sinegeye hepfo kavu. Baburetse. Mama nawe agera amenya ibyo ategeka abantu buri wese amuha ibye. Warupyisi na Bakame. Ese iriya nkuru y'Warupyisi na Bakame barayibigishije? Ntabwo wayize. Ndetse nyigusoma. Warayize mwana wa mama. Nuko habaye. Kandi abantu baraje wacu. Cyaga bambwiye ati mama ngari gukora inzu. Bakame na Ruhaya. Mukomere. Komera. Kuba ikigabo nawe ugira utuzanira umukasa. Naje gukura. Komera. Ndetse munyiga. Giture. Amazaza ryarimwe. Uzi ko se? Simi ibitabo. Wi. Umva yawe mwahanyarutse mwahagize hafi. Hagosha habaye heza ko. Sura kubona. Reba. Yewe kwa nyiramapfa. Komeza usesomeze usage. Iyo nginda wari kubikira. Mbega umugabo. Utabyihorere wa mugore nawe. Mukomere. Muraho kavumana we warakomeye. Uraho Mari. Simiyo siko mu ana yanjye mbega umugabo. Urejeje kudatuma mbivuga. Yewega. Mwabonye. Aha ngaha hano tuvuka mwa. Kombi hano uvuka. Ubu yatari hafi 500 nta 500 sindayagabanya. Simiyo. 500 ndayagabanya da. Wamenya ko cya gikingo cyarahari ngewe wagicukuye cyose nkaba ngiye kuhakora imbuga. None se wagize ngo si wo musore mama asigaranye mu rugo. Isuka we. Umva. Ewe we. Suza. Afite ko bukwe mu boss. Mabukwe ni umukene. Ndi kugira ngo ahangaha tuzahashyire amanegisi tuhakora igikoni ku buryo n'akandi kana kavutse tutapfiganira. Kuzazana umukazana. Ntabwo uzi ko kwakari mu nda hano haruguru babahaye amazi. Nabonye barashize ku itiyo y'amazi. Iratiyo rero niyo hano mabukwe ashaka gukururira amazi. No kwa mama wangu wagiye kuzana amashanyarazi n'amazi. Ntabwo uswa gukubita igipande gutya. Ize ngo ntabaga bikomeye. Ejo bundi narahembwe muri Taraverite. Muri bimwe by'ibitaka. Bimwe by'amagaravi yabwo Taraverite. Uzi ngo nitwaguze amapoto. Twaguze amapoto. Yabonye akazi. Iyi nakozemo twaguze amapoto baravuga bati aho n'amasinga bashizeho. Igisigaye ni ukugira ute. Ko nawe mishaga amakuru. Nawe mishaga amakuru. Ko nagasurusuru urangurira. Kavuna se wabona umusibo wakavuna. Uko Kavuna atajya ahinda. Ese mukecuru kadakoma we. Dore naje muri uru rugo akiba abari ndabona kabaye agasore kakivuga. Mukecuru kadakoma bite? Kavuna yarakoze. Uramaze kuba ikigabo. Ariko inkuru ze ntago zishira. Ntago zishira. Ngiye gusogongera we. Wanzanira kanje. Kanze nkuzanira. Kuvuga ngo icyo nari nshaka ngewe ubundi nuko bashyiramo umuriro bagashyiramo amazi nje n'ibyo ngibyo byo gushakana. Wese ndiko umuriro waragezemo mwa. Iyo hasigaye gushyiramo umuriro amasinga ko kagezemo. N'amapoto byose twarashingishije. Wagabanyije ubwo munwa bwa. None se ka ora muri bangaye muraho neza. Imiki kira abandi wakira abandi. Wega yo dore wa mukobwa wa yarakuze nawe. Mwana yanjye yabaye agakumi. Komera. Kibanza gutura. Komera. Yesu we. Ufata kumeza we. Wahagurutse ukakira abantu hano si iwanyu. Komera cyane mukobwa wawe. Yego mukamana mana we uraho neza. Cyana. Uracana. Kamaje kubi. Abona abo mwana mama. Yego mama. Yego. Uraho muzehe. Muramukazi waje. Mukama komye. Yego. Yuko nawe mwaje. Mukama. Wega. Komera. Hano mwumva n'imyaka ibaga ari myinshi. Yesu we. Niko nari ndi kubabaza nti nindi wahisemo gutondeka izi ntebe. Dore ni kavuna wa bepanze. Nyine gutya nibwo zitavunika. Iyo ugiye gusa. Ambo rero mwiriwe. Yego. Icara nta kibazo, icara nta kibazo. Uri kunyicaza mu rugo. Ushikariwe mfura mu. Mbo rero inaha haje gutera ibindi bintu. Komera rero mukama. Ibindi bintu hano bimeze gute? Ako se we Mariza bimeze bite ko cyangwa umuntu aratwe? Nukuvuga ngo oya ntaco reka abantu tumaze tubazimanire tunavuge twihuta kugira ngo ibintu bize kuba muryoherwe rwose karengetse. Banza usome ako ngako banze wica akanyota. Uyu muntu azikwenga afite ukuboko. Simi wagonjeshe rwa musoro. Urugo rwanje rurizi. Yego mama. Mwese mwaje. Baje. Uranyiyongeje kandi. Wasuza abandi. Komere bana ba. Niko. Amaze gusaza koko. Uramukazana mwiza. Amasho. Gira abana mwana wawe. Wow, umuzukuru wanje w'imfura. Winasha. Niwe ho wangiza nyogoko. Oya ntacyo tweko turasangira. Uretse tukanasangira mukwe neza. Ariko bakurumbaga. Cyagira mpande nkaya mbere koko. Inyota yari kwesheje. Hano abantu bwose ntanamira. Ahubwo se wasomyeho ma. Hano. Nuko mwana wawe umperereje rimwe. Nasomaho naje. Kamera iminwa ibiri z'amashanyarazi. Ariko babyariye hagari. Hera ku noneho. Umukuru n'umwe. Hera ku mukuru. Nongeye kubasuhuza. Uguri mu bukira. Kararyoshye no wumve mwana wa. Noneho saka. Amenye mu buki bw'ikuri. Woba wicaye. Nongeye kwirirwa. Yego. Murabizi neza hari ikintu giteranyirije aha ngaho ntaco turagira. Nta kibazo ubu. Mwaje muravuga cyane hari ibanga riri hano. Hagira ngo ari ibanga riri. Ngorera na. Ngo banyira papa kuvuga ngo ukavunura muyobe kuntu yongorera. Ikiriho. Muzi neza ko umukecuru yavuze ngo aradushaka. Nibyo ndi kubabwira rero. Umukecuru yifuje kuvuga ngo ariko nderanye ubutu. Ariko kavu. Aha, bo twakomeje. Nukuvuga ngo umukecuru yifuje kugira ibyo atugeza nk'abana be. Abana be ubwo niba n'abakazana be hari uko ari bubigenze. Ubwo ngubwo ndumva umwanya nubwo kugira ngo nyine tunagerageze kwihutisha ibintu n'izindi gahunda zize mukecuru. Umwanya nubwo noneho. Munkiza akameza mugageze nko hakurya agatambamba. Mubikora amaguru y'agakecuru ushaho. Ibyo gwanje gwaruguru. Aho usoma ushaka. Murakoze. Nibyo koko bana banje. Ntabwo nshaka kuzasiga impaka imusozi. Nshaka buri wese kuba mweretse mukwe. Aho muzazungura navuye ku biryo noneho. Ibyo ndakwemerera. Ibyo ndi bubarage. Ntabwo murabijamo nonaha. Ndabikubwira ubimenye muzabikora no mu mpapuro bimenyekane muzobijamo navuye ku biryo. Mbega nashaje. Niyo mpamvu rero ngiye kubaha umurage gw'abana. Ubwo rero iri jambo mukecuru avuze tubyuruhe. Kuri mwe. Kuri mwe reka kuri kw'Imana. Ntaranyubuto. Terura ariko. Terurisha iki? Ubwo rero abagore bari hano buri wese afite umugabo. Nimba mpaye umugabo ubwo mpaye n'umukazana. Mutaza kunkurikirana. Nubwo nshaje ariko akenge karacarimo. Muri kubyumva? Ubwo rero ndahera kuri uyu nyamukuru waje ariko ndakwikuza kuko wenda guha ikibyibushye. Ni imfura. Ndakwikuza. Ubwo ndahera iwawe. Yego. Nguhaye wa murima gwo mu kabande. Gumwe guturanye na Serutoki. Gumwe guragamo ibirayi mugore. Mama urakoze cyane. Niwe mubyeyi. Nyereka ndaguhaye ahantu heza. Ibirayi kabisa. Yego. Hanyuma rero ndahita ngaruka kuri Kavumu. Kabucura. Kabucura. Nanjye si. Bucura we rero ndamuha gwa murima guri hafi y'urusisiro rwa mudugudu rwa Rwaserera. Rwa murima gwegeraga amasaka. Aho ngaho nguhaye. Kuri pe haranyuze pe. Hanyuma hasigaye uyu nguyu. Ndamuha gwa musozi. Wamanza wahamariza se wamara guhamariza nanje ukambwira nyuma. Mariza siko ari umukobwa ndamuha mbere. Araza nyuma. Ariko abana ndabizi. Ntabwo muranyoboka. Urakuyobora mu byawe se. Warabuze umusozi. Ndaguha gwa musozi gubagaho urutoke gukabaho n'imigano zazindi bitaga urusasa ku buryo uzaje urabahamo n'ibitebo n'ibyibo. Gura musozi uguze amakoro rwose. None rwose singuguhaye. Rura rutoki warugaye. Wahahaye kavuna se ukampa ukavuna wamuhaye. Ntacyo nje nabyemera. Kubyumva neza ntabwo ndumva naje. Weho n'ubwo musozi naguteguriye. Weho rero ndaguha gwa murima guri hariya ku muhanda kuri kaburimbo. Naho iyi nzu. Iyi nzu si none nayibaha nkiyirimo. Iyi nzu yo muzayigabana kuko mwese muyikuriyeho. Ntaco. Ariko ibisigaye rero hari umwihariko. Hari ishimwe. Urabona iyo umuntu ashaje burya hari ibanga mutamenye. Utaravuga byinshi. Rwose murabizi mama abyara ninje wamuvunikiye. Murabizi ku bitaro ninje wamuruharaga. Hariho hose ibintu byose ninje wabikoraga. Byose murabizi. Aho wenda ngiye kwitaka nta nubwo ngiye no kwivuga imigabo n'imiganda. Ahubwo ibyo nakoze byo byonyine. Turakura wacu. Wishime birangiye. Mwana wanje rero ndacagushima warabikoze nibyo. Ariko ubu nshaje. Burya hari ibanga mutazi ariko hariho umuntu wari barushije. Iyo dushaje gutya dukundaga agakati nk'abana. Hari umuntu utahaga akanzanira akabada mu gashashi. Ubu nguwo rero akwiyishima. Nawe warakoze ndakuzirikana. Akaruta wa muntu usa nkaho waguhindukiye nk'Imana muri ico gihe akakuzura wari ugiye gupfa. Abo bantu bangana, abo bantu babiri bangana. Antangiraga mituwere, anzaniraga imbada, anguriraga isabune n'amavuta dore nta mwera mfite. Kavuna mwana wanje nguhaye. Naguna murima gwose gukikije iyi nzu. Ico muzagabana cyose ni mwese ni iyi nzu gusa. Naho umurima gwose iyi nzu yicayemo niko gwabo. Umva rero ma. Jewe ntaho ngiye gupfa n'abana amasambu. Uri mukuru. Ntaho napfa n'abana amasambu. Urumva? Nta nubwo nibyo nakoze byose ngiye kubikwishuza. Kuko ntaho wabona icyo unyishura. Urumva? Hakujya rero ntere nawe amagambo. Mvugane nawe nawe. Muhaguruke dutahe. Uyu si mukuru ukorora byahara abaye iki? Ubu kuvuga ngo iyi nzu igiye kugeramo umuriro, igiye kugeramo amazi, byose nta n'umwe muri mwe Mwari bucura. Urasiga hangasi uri kwa nyoko. Mwumve ubu nawe murebe. Mama nzi. Fata tugende yowe. We bari kumbwira ubusa. Mubireke nzabigumana. Nibyo byose abigumana. Uzanye ikibo kitari cyanjye. Ikibo cyanjye. Fata. Mereza hano. Anda mwa. Rekura wagahinda. Ntukivumbure gutyo pe. Nukuri pe. Uwo murima abana wo guhe ariko amahoro. Ubwo murima nagenda kugumana. Urumva? Nibyo bindi mpereza. Ubu siko narimbitse miliyoni ko ari wowe naringiye kuyihangungutse ngaho iterure. Miliyoni. Abantu kubareza imirima. Ariko abantu bakuryo. Uyu ni umuryango wacu ntabwo mwakora ibintu gutya nuko. Ariko bazabyumva. Ubushakanye nawe Mukama. Changa. Ndaranye tugende turamubonye turakubonye ariko ndakubonye. Shaha ngaha tugende. Ariko babarose ari babanterereje. Ndaranye ubuto. Ubu koko umuntu uzumviye inkuru, umuntu uzumviye inkuru azavuga ngo uyu muryango wacu uzavuga nkubwire. Waguriye mukecuru akabati. Ma ndeka. Waguriye mukecuru akagogo. Urumva? Kandi nawe Simiyoni ntaho nshaka guca inzira waciyemo. Cukwawe nanjye cukwawe. Sinshaka kugira ikintu icyo ari cyo cyose kizajya kumbuza nabo mu rugo. Ntaho nshaka guhura nabo. Fata pfundikira. Izo mirima zawe zigumane. Izo mirima zawe zigumane. Urabona ibintu ukoze. Izo mirima zawe zigumane. Ndaranye ubuto. Ibaza umuntu uzumva ngo uyu muryango wacu umuntu uzumva ubu mushaka kuzaryana napfuye. Kandi narinzi kubibaha neza. Ntihazagira umuntu uza guteza amahane hano. Ntimuzongere kurenga ibishingi by'amarembo. Simwishimye? Kuba uri imfura se udafite mu mutwe wazavuga ko ubwo bupfura ari bupfura nyabaki.